ntuzagirire nabi umukozi ukorera ibihembo w'umukene w'umworo, naho yaba uwo muri bene wanyu cyangwa uwo mu basuhuke b'abanyamahanga bari iwanyu mu gihugu cyanyu. Uzajya umuha ibihembo bye by'umunsi akoze, izuba ntirizarenge utarabimuha, kuko ari umukene akabihoza ku mutima abyifuza, adatakira Uwiteka akakurega bikakubera icyaha. Kuko iyo wambuye umukozi wagukoreye birakaza Uwiteka, ngo akajya imbere y'Imana agataka ashonjesheje abana cyangwa n'abashonje, ayereka ibihembo bye biri ahantu akaba bisonzanye. Ngo iyo bigeze imbere y'Uwiteka kurega, Uwiteka ararakara. Inshuti bakunzi b'Iyobokamana TV, nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Uyu ni umwanya w'ijambo ry'Imana mugiye kugezwaho na Pastor Michel Zigirinshuti. Ijambo rifite intego ivuga ngo mbese nk'ubu impanda ivuze cyangwa urupfu rukaza wajya he? Ubu mubona tugenda, turya, tunywa, twambara, twubaka amazu, turongora, dushyingirwa, dushyingira, twiga, turangiza, twambara amagraduation n'ibindi. Ariko umuntu wese arimo arajyaho Bibiliya yita iwabo hiteka. Ndasubiramo, aho Bibiliya yita iwabo hiteka. Iryo jambo turisanga mu Mubwiriza igice cya 12, ndasoma umurongo wa 5. Uwo murongo wa 5 kugira ngo mwumve neza bisaba ngo nsome imirongo iwubanziriza. Ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza n'imyaka itaragera, ubwo uzaba uvuga uti sinejejwe nabyo. Izuba n'umucyo n'ukwezi n'inyenyeri bitarijimishwa, n'ibicu bitaragaruka imvura ihise, n'igihe abarinzi b'inzu bazahinda umushyitsi kandi intwari zikundama, n'abasyi bakarorera kuko babaye bake, n'abarungurukira mu madirishya bagahuma, kandi imiryango yerekeye ku nzira igakingwa, n'ijwi ry'ingasire rigaceceka kandi umuntu akabyutswa n'ubunyoni, n'abakobwa baririmba bose bagacishwa bugufi. Ni ukuri bazatinya ibiri hejuru, bafatirwe n'ubwoba mu nzira, kandi igiti cy'umuruzi kizarabya, n'igihore kizaba kiremereye, kandi kwifuza kuzabura, kuko umuntu aba ajya iwabo hiteka. Imana idufashe cyane. N'iri jambo ndashaka rero ko umuntu aba ajya iwabo hiteka. Bavuze ibintu bigenda bishira bigabanuka, ibindi bicika intege. Babivuze mwabyumvise, ari amadirishya n'amaso, bare abasyi n'amenyo umuntu agenda kuka, ijwi ry'indirimbo, gukanguka mu bunyoni no kubura ibitotsi k'umusaza. Ibintu byose bagiye bavuga ni ibigenda bihinduka ku mubiri w'umuntu, byose ngo bitewe n'uko umuntu aba arimo ajya iwabo hiteka. Umuntu yavutse abahingutse, guhinguka cyangwa gutunguka. Iyo umuntu avutse, mwumva ngo kwa runaka babyaye umuhungu cyangwa umukobwa, urya muntu abahingutse cyangwa atungutse, kuko aba amaze igihe kirekire agenda aho tutamurebaga. Yeremiya igice cya 4 umurongo cya mbere umurongo wa 4 kugera kwa 5. Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 4 kugera kwa 5, ahavuga ngo nakumenye ntarakurema, nakwejeje utaravuka, utarabura urusoro mu nda ya mama wawe, ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Burya rero agera ino ku isi arimo akomeza urugendo rwe rw'ubuzima. Ahinguka ino nk'uhahingutse, tumubona nk'utungutse amaze igihe ahantu tutazi, akahagera arimo akomeza urugendo rwe rw'ubuzima. Akazasubira aho yahoze cyangwa yaturutse. Aha ndavuga umubiri ugasubira mu gitaka, umwuka nawo ugasubira ku Mana yawutanze. Itangiriro 2 umurongo wa 7, hanyuma Itangiriro 3 umurongo wa 19. Itangiriro 2 umurongo wa 7 havuga ko ari Imana yahumekeye umuntu mu mwuka mu mazuru akaba ubugingo buzima. Hanyuma Itangiriro 3:19 akavuga ngo nuko umuntu azasubira umubiri uzasubira mu gitaka, umwuka usubire ku Mana yawutanze.
bivuze ngo umuntu ageze hano ku isi aba akwiriye kuhanyura neza gitwari, gipfura, akazahava atanduranyije, akazahava adasize umugani, akazahava adasize ibara, adasize inkuru mbi, nk'uko umuhanzi umwe yabiririmbye ngo waba usize inkuru ki imusozi. Niyo mpamvu muri Zaburi ya 15 tuhasome Zaburi ya 15, iyo Zaburi tuyisome umurongo wa mbere kugera ku wa 5. Iyo Zaburi ya Dawidi tuyisome mu ya 15 umurongo wa mbere kugera ku wa 5. Soma ijambo ry'Imana. Uwiteka, ninde uzaguma mu ihema ryawe? Ninde uzatura ku musozi wawe wera? Nugendera mu bitunganya gukora ibyo gukiranuka, akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we, utabeshyeresha abandi ururimi rwe, ntagirire nabi mugenzi we, ntashyishye inkuru y'umuturanyi we. Mu maso ye umunyagisuzuguriro arahinyurwa, ariko abatinya Uwiteka arabubaha. Icyo yarahiye naho cyamugirira nabi ntiyivuguruza. Ntaguriza ifeza kubona indamu zirenze urugero, cyangwa ntiyemera ibiguzi kutariho urubanza. Ugenza atyo ntabwo azanyeganyezwa. Imana ishimwe. Hanyuma Yesaya 33 umurongo wa 16. Yesaya 33 umurongo wa 16 aravuga ngo, uwo ni uzatura aharengeye, yikingira igihome cyo ku rutare, azahabwa ibyo kurya bimutunga, n'amazi yo kunywa ntazayabura. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ndashaka kuvuga kuri ibi bintu bigera ku 8. Bigera ku 8 umuntu asabwa akiri muri uru rugendo, akiri muri ubu buzima, agihumeka uyu mwuka, kugira ngo azabashe guhagarara ku musozi w'Uwiteka, abashe gutura mu ihema rye, abashe kubana n'Imana. Ijambo ryabajije ngo ninde? Uwiteka we ninde? Uwo muntu ninde? Uwo muntu azaba ameze ati? Icya mbere tubonye ngo nugendera mu bitunganya. Icya kabiri, ukora ibyo gukiranuka. Icya gatatu, uvuga ukuri nk'uko kuri mu mutima we. Ahangaha munasome Yeremiya igice cya 9 umurongo wa 7 kugera ku wa 9. Icya kane, utabeshyeresha abandi ururimi rwe. Icya gatanu, utagirira nabi mugenzi we. Icya gatandatu, udashyushya inkuru y'umuturanyi we, gushyushya inkuru. Icya karindwi, uhinyura abanyagisuzuguriro. Ahangaha nategetswe kubasobanura neza hagije. Guhinyura abanyagisuzuguriro ni ukwihesha agaciro mu yindi mvugo. Buriya hari abantu Uwiteka kubona, hari abantu ushobora kugerana nabo, abantu bakubonanye nabo bakagutesha agaciro. Hari groupe cyangwa itsinda ubamo, ubwo ukaba wataye agaciro. Muri iri jambo rivuga ngo ni nka cya Kinyarwanda kivuga ngo nyereka uwo mugenda nanjye ndakubwira uwo uri we. Ni ikiri jambo risobanura kumenya guhinyura abanyagisuzuguriro. Kamyuti uriya muntu arasuzuguritse, uriya muntu ntiyiyubaha, uriya muntu suwa agaciro, rero sinkwe no kugendana nawe, sinkwe gukopera nawe, sinkwe kugira ikintu nganana cyangwa nkorana nawe, n'uwambona nawe yangaye. Ibyo nicyo iri jambo risobanura bene data, mutagira ngo nubwibana ho gusobanura kumenya kwihesha agaciro, ukamenya icyicaro udakwiriye kwicaramo, ukamenya umukino udakwiriye gukina, ukamenya ikiganiro udakwiriye kuganira n'abantu mudakwiriye kuboneka hamwe. Yesu adufashe cyane. Hanyuma ijambo rya 8 rivuze ngo yubaha abatinya Uwiteka. Buriya bene data muteze amatwi ijambo ry'Imana, muzabibwire n'abandi batabashije kubyumva. Mubabwire ngo nubona umuntu atinya Uwiteka, ukaba uzi ko uwo muntu yubaha Uwiteka, ndakwinginze uzamutinye. Umuntu ubaha Uwiteka agatinya Uwiteka, nawe uwo muntu uzamutinye ndetse uzamwubahe. Yesu adufashe. Icyo yarahiye, hari utundi tuntu bavuze ngo icyo yarahiye naho cyamugirira nabi ntiyivuguruza.
ntaguriza ifeza kubona inyungu zirenze urugero. Kandi muzi ko ibyo kuguza abantu bashaka inyungu biriho cyangwa ibyiza kubaho. Uwo muntu ntiyemera ibiguzi ku muntu utariho urubanza. Soma ijambo ry'Imana muri Mika igice cya 3. Mika igice cya 3 rigenda nyine naho hantu twumvise. Mika igice cya 3 umurongo waho wa 8 kugera ku wa 11 haravuga ngo, ariko jyeweho nuzuye imbaraga n'imanza zitabera n'ubutwari, mbihawe n'umwuka w'Uwiteka, kugira ngo menyeshe Yakobo igicumuro cye na Isirayeli icyaha cye. Nimwumve ibi batware b'inzu ya Yakobo n'abacamanza b'inzu ya Isirayeli, mwanga imanza zitabera mukagoreka ibitunganye byose. Bubakishije Isiyoni amaraso bavushije, ni Yerusalemu bakahubakisha gukiranirwa. Abatware baho bacira imanza impongano, n'abatambyi baho bigishiriza ibihembo, n'abahanuzi baho baragurira ingemu. Nyamara bisunga Uwiteka bakavuga bati, mbese Uwiteka ntari muri twe, nta kiri kizatuzaho. Yemwe nshuti zanjye muteze amatwi ijambo ry'Imana, aya magambo murayumvise. Abatware baho bacira imanza impongano. Ni ukuvuga ko igihe cyose hakiriho abacamanza bakira impongano, ibyo bintu birakaza Uwiteka. Ubwo impongano ni ruswa. Abatambyi baho bigishiriza ibihembo. Murabizi ko narabivuze narababwiye no mu nyigisho zatambutse. Ubu hariho abakozi bitwa abakozi b'Imana, niko biyita, ariko ntabwo aba ari bo, no kubonana nabo ubwabyo byishyurwa, no kukuvugisha birarihwa. Bigishiriza iki? Impongano. Bigishiriza ibihembo, pardon. Noneho n'abahanuzi baho baragurira ingemu. Urumva ko abahanuzi bageraho bakamera nk'abatagihanura mu izina ry'Uwiteka, ahubwo bakamera nk'abaragura. Ariko baragurira iki? Ingemu. Kaguhanurira iki? Navuga ati ubwo nyine uzazana iki? Ndenda guhanurira nawe uzazana iki ngiki. Uwiteka turinde bene abo bahanuzi mu izina rya Yesu. Kandi abirukana bamareho. Yarabitangiye abigejeje ahantu hashimishije ubu ngubu, kandi arabikomeje. Nashimwe rero. Bantu baka ingemu, baka ibihembo, baka amashimwe ngo baze kubashimira, ngo abantu bazaze guhigura imihigo aho ngaho. Mwama bagireza cyane. Ezekiyeli ibice 18 umurongo wa 8 n'uwa 9. Ezekiyeli ibice 18 umurongo wa 8 kugera ku wa 9. Kandi ntaguriza ifeza, ntaguriza kubona indamu y'ubuhenzi cyangwa kwaka umuntu ibirenze urugero, ahubwo akarinda ukuboko kwe ikibi. Kandi umuntu uburana n'undi akabacira urubanza rutabera, akagendera mu mategeko yanjye, agakomeza amateka yanjye, kandi akaba n'umunyamurava, uwo aba ari umukiranutsi, ni ukuri azabaho, niko Umwami Uwiteka avuga. Amen. Ari amagambo wumva utakwiye gusobanura rwose, asobanutse. Gusa icyo nabasaba, mujye muyasoma ntimukayace ngo nuko nayabasomeye, ahubwo mujye musoma n'ijambo ry'Imana, niba na byiza muzarigarukeho ntarimo kwigisha. Samweli asoza imirimo ye agiye mu zabukuru, hari amagambo yavuze meza nshaka ko dusoma mu gitabo cya mbere cya Samweli 12. Samweli ashaje, agiye kujya mu zabukuru, arangije imirimo ye mu gihe cye. Hari amagambo yavuze nifuza ko dusoma tukumva niba twamuboneraho icyitegererezo tukamureberaho. Yaravuze ahereye ku murongo wa mbere w'icyo gice, Samweli wa mbere 12 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 6. Dusome. Nuko Samweli abwira Abisirayeli bose ati, yemwe naremereye ibyo mwansabye byose, mbimikira umwami wo kubategeka. None uwo mwami ajya bajya imbere, jyeweho ndashaje meze imvi, kandi dore abahungu banjye muri kumwe. Muzi yuko nagenderaga imbere yanyu uhereye mu buto bwanjye ukageza ubu. Ndi hano
nimunshinje imbere y'Uwiteka n'imbere y'uwo yimikishije amavuta. Mbese hari uwo nanyaze inka ye, cyangwa hari uwo nanyaze indogobe ye? Ninde nariganije ibye? Ninde nahase, cyangwa ninde natse impongano ikampuma amaso ngo mbibarihe? Baramusubiza bati, ntabwo waturiganije kandi ntabwo waduhase, nta n'icyo wanyaze umuntu wese. Arababwira ati, Uwiteka n'uwo yimikishije amavuta nibo bagabo bahamya yuko uyu munsi ntacyo mwambonyeho. Baravuga bati, niwe muhamya, Imana ishimwe cyane. Mu mirimo dukora bakozi b'Imana, mu mirimo dukora bayobozi mu nzego bwite za leta, mu mirimo dukora yewe muntu ukora mu iduka ry'undi, mu mirimo dukora umushoferi utwara imodoka y'abandi, mu mirimo dukora umumotari utwara moto y'abandi, mu mirimo dukora munyonzi unyonga igare ry'abandi, mu mirimo dukora mukozi ukora mu rugo rw'abantu, ukorera ibihembo, mu mirimo dukora yose ndagusaba kuzahava amahoro. Ndagusaba kuzatandukana n'abo bantu amahoro. Ndagusaba mbwirijwe n'Umwuka wera w'Imana kuzasezeranaho nabo amahoro. Ndagusaba kuzasoza igihembwe cyawe, igihe cyawe amahoro. Imana dufashe cyane. Reba nta bibazo yabajije imbere y'imbaga y'abantu nyamwinshi. Yaravuze ngo ninde nariganyije ibye, ninde nanyaze inka ye, ninde nanyaze indogobe ye, ninde nahase cyangwa ninde natse impongano ikampuma amaso, nambwire mbibarihe. Ntabwo ari we wenyine, na Pawulo yarabivuze mu gice cya 20 cy'ibyakozwe n'intumwa. Ibyakozwe n'intumwa ibice 20 umurongo wa 33. Umva uko yavuze. Yaravuze ngo sinifuje ikintu cy'umuntu wese, ifeza, izahabu, imyenda ye. Aravuga ngo amaboko yanjye niyo yankenuraga. Imana nishimwe cyane. Hallelujah. Sinifuje ikintu cy'umuntu uwo ari we wese. Mugerageze, Imana izabibashoboza nimubishakana umutima wose, mugire ubupfura, mugire ubunyangamugayo mu mirimo mukora. Bashoferi, mazutu muhawe gukira mu modoka aba ariyo munywa nyine. Abanywera kuri zabo, abanywera ku mafaranga bavanye mu mufuka bahawe na bashebuja, nimukiranuke. Imodoka nizambarira amapine igihe cyabyo, kandi ayo bakuyemo yagarura yerekane, wenda iyo kampani cyangwa nyirayo azayigurishirize. Nimukiranuke bamotari, mu magaraje, muri za versoma, nimukiranuke abakorera abandi, nimukiranuke. Mwishaka kuvana igishoro mu by'abandi mushinzwe. Hari umuntu ubashyira mu iduka agahera ugashaka kuzavana mwirye. Motari bamuha moto agahera ugashaka kuvanamwo iye. Nimukiranuke, Imana izabihera ibikwiriye. Bene data, Imana ubwayo nizabihera ibikwiriye mu gihe cyabyo, kuko Imana icyo yagambiriye guha umuntu irakimuha. Imana igambiriye gukorera umuntu burya irakimukorera. Mwishakisha uburiganya ubutunzi. Ndaringinze cyane, Umwami adufashe cyane. Mukomeze gukiranuka mu byo mushinzwe, ku byo mukora, kuko Imana niyo itungisha umuntu. Yesu adufashe cyane kandi atugirire neza cyane. Ndagira ngo nkomeze mvuga ku ijambo ryitwa kutariganya no guhemba umukozi ugukoreye. Kutariganya no guhemba umukozi ugukoreye. Mu Gutegeka kwa 2 ibice 24 umurongo wa 15 dusome tumva uko havuga. Gutegeka kwa 2 ibice 24 umurongo wa 15. Dusome iryo jambo. Iyi mirongo yose ndimo kubaha ni ikiganiro, ni ijambo ry'Imana ngo ribafashe ya ntego yitwa kwezwa, umuntu azabona uko ahagarara neza mu mwanya we imbere y'Imana. 24 umurongo wa 15. 24 umurongo wa 15. Kadore kwa 14. Ntuzagirire nabi umukozi ukorera ibihembo umukene w'umworo, naho yabo muri bene wanyu cyangwa mu basuhuke b'abanyamahanga bari iwanyu mu gihugu cyanyu. Uzajya umuha ibihembo bye by'umunsi akoze, izuba ntirizarenge utarabimuha,
kuko ari umukene akabihoza ku mutima abyifuza, adatakira Uwiteka akakurega bikakubera icyaha. Umuntu wakubumbiye amatafari, umuntu wakogereje imodoka, umukanishi wagukoreye imodoka, umufundi wakubakiye, ntukamwima ibihembo ngo ubimuriganye izuba ntirikarenga utarabimuha. Mu rindi jambo, mwige gukora ibintu cyangwa se gukoresha ibintu mwakoreye iteganyamigambi, mwakoreye imibare, kugira ngo hatazamo kwambura abakozi babakoreye. Kuko iyo wambuye umukozi wagukoreye birakaza Uwiteka, ngo akajya imbere y'Imana agataka ashonjesheje abana cyangwa n'abashonje, ayereka ibihembo bye biri ahantu akaba bisonzanye. Iyo bigeze imbere y'Uwiteka kurega, Uwiteka ararakara. Biri kandi mu Balewi igice cya 19 umurongo wa 13. Abalewi igice cya 19 umurongo wa 13. Nahawe aya magambo ngo mbafashe kwezwa. Uwo murongo uravuga ngo ntugahate mugenzi wawe, ntukamunyage ibihembo by'umukozi ubikoreye, ntukabirarane. Imana dufashe cyane. Ibihembo by'umukozi ntukabirarane. Ayo magambo kandi ari muri Maraki igice cya 3 umurongo wa 5. Maraki igice cya 3 umurongo wa 5. Aya magambo arahari naho tuyasome mwumve. Maraki igice cya 3 umurongo wa 5 haranditse ngo, kandi nzabegera ncurubanza, nzabanguka gushinja abarozi n'abasambanyi n'abarahira ibinyoma, n'abima abakozi ibihembo byabo, bakarenganya abapfakazi n'imfubyi, bakagirira nabi umunyamahanga, kandi ntibanyubahe, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Yeremiya 22 umurongo wa 13. Yeremiya 22 umurongo wa 13. Uwo murongo uratubwira ngo iki? 22 umurongo wa 13 haravuga ngo iki? Azabona ishyano uwubakishije inzu ye gukiranirwa, n'ibyumba byo muri yo uburiganya, n'ukoresha mugenzi we ntamuhembe, ntamuhe icyo yakoreye, akavuga ati nziyubakira inzu ngari irimo ibyumba binini, gicemo amadirishya, giteremo imbariro z'imyerezi, nyirabe mu ibara ritukura. Ariko se kwihatira kubakisha imyerezi nibyo byatuma uba umwami? Iri jambo hari icyo Uwiteka yarimbwiyeho. Bafundi ba rwiyemezamirimo, muramenye mutazajya mwubakisha amazu ibisagutse ku by'abandi, guhera ku mabuye, kuzamura, mbese ibisagutse byo kuri shansiye mujye mubyereka shobuja, wenda ubimusabe hanyuma. Ubwira tudara amabuye yasagutse, dore ibi byasagutse, dore ibi byumba birasagutse, dore ibintu birasagutse, dore aya marangi arasagutse, ubisabe. Mwama dufashe cyane kugira ngo mudacumura mukagirwaho n'urubanza, maze mukazagira iherezo ribi. Yesu adufashe cyane. Yobu igice cya 35 umurongo wa 9. Yobu 35 umurongo wa 9. Igitabo cya Yobu 35 umurongo wa 9. Mvuko havuga naho haratubwira ngo, batakishwa no kurengana kwinshi kubwo kubabazwa n'amaboko y'abakomeye, nicyo kibatera gutabaza. Amaboko y'abakomeye ashobora kubabaza abantu bikabatera gutabaza, kandi bo batabaza n'Uwiteka birumvikana. Yakobo igice cya 5 umurongo wa 4. Yakobo imirongo yose ndayibahera kugira ngo muri no minsi twihatire kwezwa ku gato na kanini no kubana amahoro. Igice cya 5 umurongo wa 4. Dusome. Dore ibihembo by'abasaruzi basaruye imirima yanyu, ibyo mwarimishije uburiganye birataka, kandi mu burogo wabo basaruzi winjiye mu matwi y'Uwiteka Nyiringabo. Imana dufashe cyane. Mwadamarariye mu isi mwishimira ibibanezeza bibi, mwihagije mu mitima ku munsi wo kurimbuka. Umukiranutsi mwamuciriyeho iteka, muramwica atabarwanya. Imana dufashe cyane. Sindasoza mbana nsome kuva 22 umurongo 24.
igitabo cyo kuva mu gitabo cya kabiri cya Mose ibice 22 umurongo wa 24. 22 umurongo wa 24. Nuguriza ifeza umukene wo mu bwoko bwanjye muri kumwe, ntuzamugirire nk'uko abishyuza bakora, kandi ntuzamwaka inyungu. Niwaka umwenda wa mugenzi wawe umwenda wa mugenzi wawe ingwate, izuba ntirikarenge utawumushubije, kuko ari wo yambara wonyine, ari wo mwambaro wo ku mubiri we. Aziyorosa iki? Nantakira nzamwumvira, kuko ndi umunyambabazi. Haleluya. Imirongo muyumve bene data. Noneho rero kubabaza imfubyi n'abapfakazi no kuzirya ibyazo. Ndasubiramo, kubabaza imfubyi n'abapfakazi no kurya ibyabo. Niyo ya magambo tumaze gusoma, murayumvise, kuva 22 umurongo wa 21 kugera ku 23. Irindi jambo Imana yambwiye naryo rikomeye. Iki gihugu kirimo abantu bambuye abagore abagabo babo. Ndasubiramo, iki gihugu kirimo abantu bambuye abagabo abagore babo, n'abagore bambuye abagore abagabo babo, barabatwara. Subiza uwo mugabo umugore we. Biri mu Itangiriro 20:7. Itangiriro ibice 20 umurongo wa 7. Somo uwo murongo mwumve. Imana kaduri kuri 6. Imana imusubiriza mu nzozi iti, koko nzi yuko ukoze ibyo ufite umutima ukiranutse, kandi nanjye nakubujije kunshumuraho, nicyo cyatumye ntagukundira kumukoraho. Noneho subiza uwo mugabo umugore we, kuko ari umuhanuzi, azagusabira ukarama. Ariko nitamusubiza umenye yuko utazabura gupfana n'abawe bose. Dore ngiyi imirongo ndimo ndayibaha, nta kintu mbabwira kitanditse mu ijambo ry'Imana. Ndasubira muri iki kintu ko Imana yambwiye mu gisubiremo kirakomeye cyane kandi cyarayibabaje. Hari abagabo batwaye abagore b'abandi, hari n'abagore batwaye abagabo b'abandi. Murindi jambo nkuko nabivuze mbere, iki gihugu kirimo abantu bambuye abagabo, bambuye abagore abandi bagabo, abagore nabo bambuye abagore abagenzi babo abagabo babo, barabatwara. Bamwe byabasabye kubicisha, icyo ni kimwe. Abandi byabasabye kubagambanira, kubashyira amadosiye runaka, barabafungisha kandi biheramo. Ibyo rero Uwiteka arambwiye ngo mbaho urugero kuri Dawidi wicishije Uriya inkota ashaka umugore we Betsheba. Biri muri Samweli wa 2 igice cya 12 umurongo wa 9 kugera ku wa 10. Nimusubize abagore b'abandi, musubize abagabo b'abandi. Imana yambwije ijambo rikomeye kubana abo bagore bataye no kubana abo bagabo basize. Abo bana babayeho gipfubyi kandi base bahari. Abo bana babayeho gipfubyi kandi ba nyina bahari. Babuze urukundo rwa ba nyina, abandi babuze urukundo rwa se kandi ababyeyi babo bahari. Kuko uwo ngo wajya gutwara umugore w'abandi, yamuhaye kondisiyo ko nta mwana azazana. Uriya nawe ajya gutwara umugabo w'abandi, aramubwira ati nta bana ba nyirakanaka nshaka. None rero Imana yambwiye ngo amarira y'abo bana n'agahinda kabo ari imbere y'Imana. Amarira y'abariye abagabo, kongera gushaka byarabananiye, ntibabikora. Bakomeje kwihangana basenga. Yewe n'amatorero babarizwamo yanze kubashyingira, ngo barihanganye basenga. Bariya abagore banze kongera gushaka, reka da ngo barategereje basenga. Bariya bana barababaye kandi amakuru ya se ahantu ari barayamenya ko ameze neza, ko yifashe neza n'undi mugore. Ibi byose biremye idosiye ikomeye imbere y'Imana.
ibi byose nimubyezwe kuko urimo urajya iwanyu hiteka. ubu urugendo rurangiye uyu munsi, urugendo rwawe ku isi rurangiye, waruhukira he? Wakwakirwa nande? Yemwe abumva ubutumwa ntimukabuceceke, mujye mutinyuka mu bubwire inshuti zanyu, abavandimwe, abo muturanye, abo muzi koko iki kibazo kibareba. Umwami abagirire neza, mukwirakwiza ubu butumwa abantu bezwe, kuko umuntu arimo arajya iwabo hiteka. Reka nsoze mbasengera Imana mu izina rya Yesu. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye ijambo ryawe, ndagushimiye ko wampamagaye muri kino gihe kigoye, igihe kiruhije, igihe abantu badashaka kumva ukuri. Nicyo gihe urimo kunkoreshamo, ariko ndagusabye ngo ufashe abumva ijambo ryawe, wigarurire imitima Data, wigarurire imitima, uyiyegereze. Haleluya! Kandi iri jambo riherekeze, uriherekeresha ibitangaza n'ibimenyetso mu izina rya Yesu Kristo. Iri jambo ritsinde abaryumvise, kandi uzatanga imbaraga kugira ngo abaryumvise bazarihereza abandi. Nibiba byiza tukugireho umugisha, bariya bose bihane, bezwe, babashe gutunganya ubugingo bwabo, baramutse bagize iherezo ku isi, urugendo rwabo rukarangira, bazatahe mu ijuru ry'Imana. Ndagushimiye ko ubyumvise mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Mwari kumwe na Pastor Michel Zigirinshuti, ngira ngo nsoze mbaha nimero za telefone. Impamvu tuzibaha nta yindi, nuko mwifuza kugisha inama, mwifuza kwatura ngo musengerwe, kandi ibyo mbabwira ngenda mbibona rwose. Ndashima Imana ko hari abarimo kwatura bagakizwa, bari abakristo baragwa, barimo barabyuka, abari abanyabyaha barimo kwihana rwose bushyashya, babyarwa ubwa kabiri, abarimo gutanga icyifuzo cyo kwatswa Mwuka Wera, nyuma ya zira nyigisho z'Umwuka Wera. Mwese ndimo ndabasengera, kandi nzi ko Imana itwumvira, izakora ibirenze ibyo tuyisaba. Nimero rero ni 0788 47 00 65. Reka nsubire muri mwe kutazumvise: 0788 47 00 65. Imana nibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Baye Imana ibaho umugisha, naho utaha umwami nabishaka.